Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Ikiganiro kuri Roho Mutagatifu, uyu munsi tugiye kugerageza gusubiza ikibazo kivuga ngo ni gute Roho Mutagatifu atwigaragarizamo. Turemeza neza ko agendana natwe, ariko ni gute atwigaragarizamo? Ni gute wamenya ko umuntu afite Roho Mutagatifu? Ese Roho Mutagatifu utamufite, we hari icyo bimutwara? Ibyo ni byo tugiye kugerageza kuganiraho uyu munsi, kugira ngo twumve itandukaniro ry'ufite Roho Mutagatifu n'utamufite. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru. Ndi umumararungu Marie Louise. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, Roho Mutagatifu agendana natwe, abana natwe, akorana natwe. Ariko se ni gute yigaragaza mu buzima bwacu bwa buri munsi? Kugira ngo umenye ko umuntu afite Roho Mutagatifu, ikintu cya mbere numva buri wese igisubizo buri wese yatanga uwabibazwa, yavuga ati umuntu urangwa na Roho Mutagatifu agira ibikorwa kuko bigaragaza ko afite Roho Mutagatifu. Ibyo bikorwa rero ni bikorwa byiza. Ni ukuvuga rero muvandimwe, gusubiza ikibazo ubwabyo birashoboka, ikitugora ahubwo ni ukubibamo. Ariko kubisubiza biroroha cyane. Umuntu ufite Imana arangwa no kuba afite Imana nyine. Ibikorwa by'umuntu ufite Imana ni ibikorwa byiza. Haleluya. Imana ni urukundo. Ufite Imana rero byanze bikunze abafite urukundo. Ufite Imana abafite amahoro. Ufite Imana abafite gutuza. Ufite Imana abafite icyiza. Mbese icyiza mu buryo bunyuranye cyangwa se mu buryo ubwo ari bwo bwose ariko icyiza. Ufite Imana ni icyo umureberaho. Noneho rero wenda ku isi bakagira uko bagenda babyita n'uko bagenda babikorera za analize zinyuranye bitewe n'uko ku isi bimeze. Bati umuntu utuje ntabwo agomba kwifata gutya, bagashyiraho mbese wenda za definisiyo ziremereye zo gutuza, ariko ijambo gutuza ryo umuntu ufite Imana wese yumva ko riba rigomba kuranga ibikorwa bye. Ufite Roho Mutagatifu rero arangwa n'ibyiza. Roho Mutagatifu niwe mbaraga zacu. Roho Mutagatifu niwe soko y'ibyiza byose. Mbese biragoye ko wavuga ngo watandukanye ibikorwa by'Imana ibya Yesu n'ibya Roho Mutagatifu. Nshobora gukora ikintu cyiza noneho nkavuga ni n'Imana ishoboje, undi ukoze nkacyo akavuga ati ni Yesu ishoboje, undi ukoze nkacyo ati ni Roho Mutagatifu unshoboje, umurikiye ndabishobora.
nukuvuga rero ngo bose abapersona batatu bose bahurije ku cyiza Yesu Imana Data Imana Roho Mutagatifu bose bahuriza ku cyiza bityo rero yivuze iti Yesu yanshoboje njyayo cyangwa se Roho Mutagatifu yanshoboje njyayo cyangwa se Imana yanshoboje njyayo byose ni kimwe ni byiza nukuvuga ngo igikorwa cyiza kiba ari cyo n'icyabeza beza ni mwijuru rero ubwo rero umuntu ufite Roho Mutagatifu icyambere tumumenyeraho niki ni imbuto yera ni nacyo Yesu Kristo yabwiye abigishwa be atabanje muzabamenyera ku mbuto bera haleluya imbuto y'urukundo imbuto y'amahoro imbuto y'ikiza imbuto y'ihumure ikomoka mu ijuru si ibyo byonyine gusa rero Pawuli ntumwa mu ibaruwa yandikiye Abanyagalati yagerageje no gufasha Abanyagalati gusobanukirwa umuntu ufite Roho Mutagatifu n'umuntu udafite Roho Mutagatifu batandukanye bate aya magambo nyavuga kenshi kuko numva yakabaye atubera itara reka nkubwire rero muvandimwe ntago uzafata bibiliya yose mu mutwe ntago bizagushobokera ariko hari amagambo amwe namwe numva nifuza ko wafata mu mutwe ukayaboroka nkuko umuntu aboroka resitasiyo uri mwiza mama uri mwiza rwose zo kubeshya singutaka bimwe bisanzwe abantu benshi bakabye cyane tukabivuga rwose ariko wenda tutitaye cyane ariko iyo resitasiyo ikavugwa ariko haleluya nawe rero fata resitasiyo uyu munsi yitwa aya magambo ngiye kukubwira ibaruwa Pawuli ntumwa yandikiye Abanyagalati nibaruwa imwe ntagarama baruwa abiri ibaruwa ya mbere oya ibaruwa Pawuli ntumwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa gatanu uhera ku murongo wa 19 kugera ku murongo wa 25 ukabifata mu mutwe guhera ku murongo wa 19 kugera kwa 25 umurongo wa 19 kugera ku murongo wa 21 batubwira ibikorwa by'umubiri ariko ari byo by'abantu badafite Roho Mutagatifu guhera ku murongo wa 22 akatubwira imbuto za Roho Mutagatifu. Amina, haleluya. Reka rero twumve. 19 kugera kuri 21 ni ibikorwa by'umubiri. 22 kugera kuri 25 ni ibikorwa bya Roho. Uko abaroho tugomba kwitwara. Haleluya. Tukabifata mu mutwe. Ibaruwa Pawuli n'umwandikiye Abanyagalati. Umutwe wa 5. Uhera ku murongo wa 19 kugera ku murongo wa 25 tukahafata. Ibikorwa by'umubiri rero birigaragaza ni ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Haleluya. Wabyumvise muvandimwe, tubisubiremo. Ni ubusambanyi ariko ubusambanyi ntago ari kuhuza ibitsina gusa hari ubusambanyi burya mu magambo kajya ukabivuga hari ayo mafilimi atuma abantu babishaka hari ayo maso areba umuntu kwifuza Yesu Kristo ati n'uwarebye umugore w'undi akamwifuza burya biba byamaze gutungana mbese ubusambanyi ntago ari ukujya mu buriri gusa ubusambanyi bwo mu magambo hari abantu babukora umuntu akajya hari akajya avuga ukuntu bikorwa abantu bakajya bamutega amatwi uko bamutega amatwi bagenda babishaka asa n'ushyushya imitwe y'abantu ubwo uwo muntu nyawe namara bari mu busambanyi hari ubusambanyi rero bw'inyigisho hari abantu bajya hariya wenda uzajya kuri YouTube uzabibona uti uburyo wenda bwo gukora ibintu mu buryo gutya na gutya uzabisangamo uzashyireho titire ushaka uzabisangamo harimo n'abashiri ku bute bakakwereka uko bikorwa akavuga ati ugira gutya mbese ibyo ngibyo si ngombwa ko mbikubwira sindi intumwa yabyo ariko ikoranabuhanga ryoroheje ibintu byose ubu ngubu n'umugabo utazi gukora ibyo bintu ntazavuge ko yabuze aho abyigira kuri za YouTube birahari
hari rero n'amafilime pornografike ugasanga nyine abantu barakora ibintu ugasanga nyine nuko ngoko ibintu bihagaze ibyo rero ubwo busambanyi bwose uvundavundiye hamwe byose ni ubusambanyi hari gihe rero abantu babona abantu wenda bako bari gukora ibyo bintu akavuga ngo bari ngo naba ngo barasambana ngo indaya irasambana ukirengagiza ko nawe ushobora kuba uvuga amagambo arutaye indaya indaya ishobora kuba ibikora itabivuze yagiye hari yishyiraho tarifu ukaza ugasoma uti ngaho tugende mukaba muragiye wowe ukirwa ubibwira abantu ubikongeza mu bantu wagize ngo ntabwo ubura umusambanyi ndetse kurusha ya ndaya nawe uri indaya ubwo rero mwabavandimwe banjye mwendagira ngo mbabwire ngo ingeso y'ubusambanyi ni ingeso iriho cyane noneho bikava no kubahuje ibitsina bikajya no bikava no kubadahuje ibitsina umugore n'umugabo bakajya noneho no kubahuje ibitsina asanga nabyo biri kuzamuka kandi tugenda dusenga dukomeje gusenga kugira ngo ubutinganyi ku isi bugende ariko bavandimwe sinzi niba mubona ukuntu bugenda busa naho bugabanya agatege iyo tutaza gusenga amasengesho duhora dusenga iyo tudasenga mwabavandimwe banjye isi birimo gushya ariko nagire haleluya nagire gushya kubera ko dusenga haleluya amina haleluya turasenga maze tukabikumira byose abanyabyaha tukabafata mpiri umunyabyaha ariwe shitani gatera byaha tukamufata mpiri akabura we yisasira mu minsi ishize hari umuvandimwe wampamagara ambwira ati mama Louise ati isengesho ryawe rifite imbaraga ati nukabishidikanyeho ati rifite imbaraga ati nageze mu muriro ati isengesho ryawe ryankuyemo kuko nagiye kumva numva ikintu kinyirosotseho numva ko uri kunsengera ati kandi nakubonye uri kunsengera haleluya mwabavandimwe banjye mwe ibyo dukorera muri roho birakomeye cyane ubu twebwe ntabwo tubona agaciro k'amasengesho tuba twakoze kubera ko rimwe na rimwe tunayakora ugasanga nyine wenda nta musaruro bitanze ugaragarira amaso y'abantu tuti ntacyo byafashe rwose buriya ntacyo umva reka nkubwire birafata kandi bigafata cyane burya shitani yibyumva kurusha abantu iyi ndwanya ndavuga nturabeshye rwose narakumenesheje nturabeshye rwose ibiri gukubita agatoki ko kandi ngo wakigwa rewe ngo ungumbujije abantu mva nzakwarurira nzagukubita ntabwo nzakorohera kuko nawe uri kwisasira ubwoko bw'imana ese kwizi ko aho yaciriwe ari habi ikaba izi ko iri kubabara inababazwa kandi itegereje urupfu rw'iteka kuki igomba kwisasira abana b'abantu kuki igomba kumva yuko muri ubwo bubi bwayo muri ubwo bugome bwayo igomba kujyanamo umwana wa muntu aho ngaho rero nanjye ndavuga ntumva wenda sinzakiza bose ariko abo nshoboye nzabatwara abo nshoboye kuko na Yesu Kristo yaravuze ati umwana nyagucibwa burya ntagabura muri sosiyete ntagaburamo hari abantu bakorera shitani we avayakose uyu muntu koko azi ko shitani itazabona n'ikimuhemba ntacyo ifite umuntu ukabona yirunduriye muri shitani arayikorera koko ariko ukabona koko ko abirimo ariko ntacyo bavandimwe reka mbabwire ntitugacibwe intege n'ibyo twumva cyangwa tubona reka mbabwire uburyo dusenga ntabwo tuba turi guhamba imbwa oya uwo tubwira arumva kandi arakora haleluya muri iyi minsi nyagasani Yesu Kristo ari kunkoresha ibintu bikomeye nyamara njye ndi kuvuga ibyo mbona n'amaso yanjye maze guhura n'abantu bageze nko kuri batanu uwo muntu akambwira ati nagiye mu masengesho barambwira ngo hari umuntu w'imana ugiye kuza hari ibisubizo bigiye kuza biturutse ku muntu udasanzwe ugiye kuza mu buzima bwawe budasanzwe mu buzima bwawe akaza adasanzwe akabihindura ubuzima budasanzwe uwo akazaba ari njyewe ugaragara noneho uwo muntu yabimbwira nkavuga n'imana haleluya ese ndakwiriye sinkwiriye ko nakwambara umwambaro wawe nyagasani Yesu ngo nitwe umuntu udasanzwe winjiye mu buzima bw'umuntu nkabuhindura ubudasanzwe ariko kubera ko Yesu yaravuze ngo nimunkunda haleluya nzagendana namwe nzabana namwe nzavugana namwe amina ayo makuru rero iyo turi kumwe na Yesu burya turayambara haleluya upfa kuba uhagazemo neza ari gukunda Yesu kandi ngenda mukunda arabizi nuko rero nkaba ndi guhindura ubuzima bw'abantu egukomana rega ntabwo ari ibintu byoroshye mwabavandimwe banjye mwe ngewe nigishije abantu batowe ndabigisha ndababwira nti nifuza yuko nazajya mbigisha mutandeba abatowe koko twasenganye aya magambo sinayababwiye ndababwira nti ndumva nshaka kuzadodesha nk'umwambaro
nk'igishura kifatiye mu mutwe kikamanuka mbese nkajya nigisha mutandeba ahubwo mwumva ijwi ryanjye kuko ijwi ryanjye ndumva ari ryo rikeneye kubakosora kurusha isura yanjye isura umuntu arareba ati wakwigisha ye mama Louise ni muremure n'igikara n'inzobe se afite amaboko manini cyangwa arananutse ukajya muri ayo buryo utwo tuntu ni utwo shitani ikoresha kugira ngo ikwambure umwanya wo gusenga njyewe ndavuga ni rero numva nshaka kuzababwira mutandeba njyewe sinari nzi ngo bizagenda bite ariko ubu byarabaye mbabwira mutandeba kandi ijambo rikabageraho kandi rigahumura amaso yanyu kandi rikaboneshereza inzira yanyu n'icyo nashakaga rero abantu barambwira mama Louise dushaka kukubona nabwira Yesu ati sindakwemerera kubonana n'abantu tuza bavandimwe ntabwo nanga kubakira nabwo Yesu Kristo aranyemerera ariko impamvu atanyemerera si uko hari ikindi kintu navuga ngo kibyihishe inyuma oya ntabwo ari njyewe ukenewe kurusha uko Yesu akenewe kandi Yesu ari ku rurimi rwanjye ndavuga ukanyumva hari zoom twagiyeho basijya kuri zoom ndebe use wabonye nta umuntu usanzwe ndabwiriza abanyamahanga bakihana haleluya ngiye kugaruka mu nyigisho z'igifaransa n'iz'icyongereza twongere nabo tubabwire nanone haleluya hari impamvu Yesu Kristo anyoreje nanone haleluya uko iyo ngiye guhagarika ntabwo nshobora guhagarika atampaye uruhushya tarumaye ntabwo yabyemera yararumaye rero ndahagarika igifaransa n'icyongereza none ndagarutse ambwira ati ongera ubabwire ndagarutse nanone hari impamvu rero haleluya ibi rero ndi kubikubwira nk'ubwira ni roho mutagatifu agendana natwe yigaragariza muri twebwe haleluya korana natwe amina haleluya n'umwemerera azagukoresha rwose tukomeze rero mwibaruwa Pauli n'umwandiki abanyagarati muvandimwe nk'ubwirani ubu busambanyi wiburebera kukuryama kubahuje ibitsina cyangwa batabihuje ibyo ntago bindeba nk'ubwirani twameneye shitani ntago ikibasha kwisasira benshi ubu ngubu nubwo mubibona bizamuka bishashagirana hiryo ngiyo ariko ndagira ngo mbabwire ko twabiciye umutwe oya ntabwo bizakomeza kuzamuka kandi najye shitani narayibwiye ntabwo oya ntibizakunda umva narayibwiye ndayibwira kandi narayibwiye n'ubu ndacyayibwira haleluya ni umva ujya kwarika ahantu utwara icyatsi kimwe nkikuraho ugarura ikindi usanga cya kindi namaze kugikuraho Louise nzakwarurira shitani ntabwo uzarika hafi yaho ndi cyo narayibiyibwiye rwose kandi ubuhamya narabutanze nabwo ndi mba ndi kuvuga amagambo mashya kandi njye iyo nsubiramo nkomeza kumva ko nabibabwiye bavandimwe ntabwo nari kubuncecetse kuko mwavuga yuko ntavuze dukomeza ikiganiro nuko rero ngibyo ni ubusambanyi n'ubuhabara n'ubwomanzi n'ugusenga ibigirwamana uko gusenga ibigirwamana no kutajya gusenga nyine ugahora ngaho umusatsi wawe ubwiza bwawe si iki cyawe nicyo cyakubereye ikigirwamana ye kuroga kwangana gukuru inonganya ishari urakari kwikuza amazimwe amakimbirane inzika ubusinzi ubusambo n'ibindi nk'ibyo ndababwiye nk'uko nigeze kwibabwira abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana haleluya wabyumvise abantu badakorera Yesu ntabwo bazabona umurage mu bwami bw'Imana mu bwami bw'Imana ni kwa Yesu utarakoreye Yesu uzabujya hihe anje ndabikubaza Yesu Kristo yarambiye mu minsi ishize atiriga iyo umuntu agiye gusura muri quartier ajye gusura uwazi none se ajye gusura abantu atazi oya atiro bana banje iyo nje wanyu niho nduhukira ati ndashaka ko mumpa iruhuko mukamano gucumbika ni rwose nyagasani Yesu ngwino iyi akaza kahawa haleluya uvandimwe ha Yesu icumbi nuko rero naho imbuto ya Roho Mutagatifu ni urukundo ibyishimo amahoro kwihangana ubugwaneza ubuntu ubudahemuka imico myiza kumenya kwifata mbese yewe we nategeko haleluya ribuze imigirire nk'iyo abakristo rero Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari niba tubeshejweho na Roho nituyoborwe na Roho sayo makuru nari mbafitiye niba tubeshejweho na Roho nimureke tuyoborwe na Roho amina niba tubeshejweho na Roho nimureke tuyoborwe na Roho nukuri nimureke ibikorwa byacu bibi bya Roho bye kubi by'umubiri amina
bavandimwe muranyumva ibikorwa byacu nimureke byigaragaze koko kwari iby'Imana ibikorwa byacu byigaragaze koko kwari iby'umugisha haleluya ibikorwa byacu bigaragare mu roho mutagatifu rwose ni gute uzaba ufite ibikorwa by'umubiri byinshi ngo nurangiza ngo uvuge ngo kw'Imana yagutumye ntago byakunda Yesu Kristo yavuze ati muzamenyera ku mbuto zabo kandi arangije aravuga ati umutini ntago ushobora kwera mawa kandi na mawa ntashobora kwera umutini ntago bishoboka ngo umunyakibi asohora mu mutima we ikibi kimurimo naho umunyakiza asohora ikiza mu mutima we haleluya bityo rero tugomba kumenya abavandimwe ko ikiza twifitemo aricyo tuzaha nabandi Jewe nicyo kintu mara nsabira abantu nkababwira ni mana rwose imana ni dukiza uburyarye hari abantu usanga bagaragaza ikizi nyuma ariko mu mutima ari kibi hari nabantu ubona bahora baseka iyo baseka rwose oh mana ukavuga uti mbese umuntu wahuye na Yesu agahora yisekera ariko kumbe guseka kwe ari bya bindi bita gushira iryinyo kurindi ashinjagira shira oh ya usekera ukabona ko asetse rwose ariko adashobora guseka bibaho hari umupadiri twigeze kuganira arambwira ati rero njyewe numvise ukunda Yesu ati nukuru zansabire atuzansabire nanjye umukundi ati kuko kugeza ubu ntago nemera ko ibyo Yesu bamuvugaho ari byo ati ngiye mbamo narugukabye ati ibyo kuvuga ngo Yesu ngo yakoze ngo ibitangaza ngo Yesu ngo ati ngiye mba numva arugukabye umupadiri wigisha misa bikagenda neza kandi nawe merize ni nziza cyane njya nzikurikira none se bavandimwe niba koko ikiza twifitemo akitagaragara inyuma bitumari iki koko umuntu yajya nko mu misa akavuga ati Yesu rwose tumwubahe tumukunde rwose ni byiza ariko mu byukuri ibyo afite mu mutima we bikaba bitandukanye n'ibyo avuga ibyo rero biteye agahinda biteye umubabaro kuko tugomba kugaragaza haleluya imbuto zibiri muri twebwe indani Vandimwe wanjye nkunda rero icyo nicyo nkwisabiye uyu munsi imbuto zawe rero reka mbereke ibingibi bitandukanye nibyo twebwe twibwira buriya nyagasani Yesu yambwiye ubwoko bw'ibyaha ndumva narabo babwiye kandi murabyibuka bavandimwe hari icyaha abandi bakubonaho ariko Imana itakikubonaho hari icyaha Imana ikubonaho abandi batakikubonaho hari n'icyaha abantu bakubonaho n'Imana ikakikubonaho muvandimwe wanjye nkunda rero abantu benshi bafite akabazo gakomeye cyane ko gukora icyaha Imana ikubona ariko abantu batakikubonaho hakaba n'icyaha rero abantu bakubonaho kandi Imana itakikubonaho wenda wabona Ruwiza arimo kugenda ngwingurira mutamu ngo arirata kandi wowe ukabitekereza mu mutima wawe kandi ngiye mu byukuri bitandiho ukaba wowe ubibona ariko ngiyewe nta bindi wabona ndi kuganira n'umurozi uturiya mugore n'umurozi kazi uriya mugore araroga none se atabaye umurozi yakundana na runaka w'umurozi kandi mu byukuri njewe rwose ntanabizi ibyo rero ni bya bindi bavuga ngo umugayo uvunugaya ugawayi garami haleluya ibyo rero nibyo bibaho ibyo ngibyo nibyo biriho cyane icyo cyaha rero abantu bakubonaho Imana itakikubonaho ubu ngubu nicyo abantu benshi wenda usanga dufite ibyo ngibyo rero nabyo Yesu nicyo cyaha Yesu yakoze kuko bamushinje ko yagumuye abantu bese byinshi cyane bamushinje ariko Imana ntacyo yamubonaho kikibi natwe rero hari igihe Imana itatubonaho ikibi kandi abantu bakakitubonaho ibyo ntacyo ngiye bintwaye rwose bazakituboneho batujije bakurikije gushaka kwabo ariko Imana atari ko itubona amina rero ntako bisa hari n'icyaha rero abantu bakubonaho Imana itakikubonaho hakaba n'icyaha Imana ikubona abantu batakikubonaho ibyo rero niko kaga gakomeye abantu bafite abo bita indyarya nabo ngabo bakora ikintu isiga koma mashyi rwose ari byiza ariko mu mutima wawe umva umujinyu he kinyamenyo ibyo rero nibyo bizakwiyicira umunsi w'urupfu n'icyo ngicyo ukizakwiyicira rero njyewe ndi kugira ngo nkebure abantu mbabwire ni nimureke imbuto nziza iri muri mwisoke muri mwebwe abayakira nibashaka abayange ibyo ngibyo ntabwo bitureba ariko tuzaba twakoze umurimo wacu haleluya muvandimwe wanjye nkunda rero
roho mutagatifu yigaragariza muri twe ate mbese ni gute adukoreramo kandi bikagaragarira abandi nuko nguko icyiza kikurimo kizagaragarira abandi roho mutagatifu rero turagendana ise tugendana dute Vandimwe mwiza mu magambo twasomye mu ivanjiri yanditswe na mutagatifu Yohani mutwa 14 duhereye ku murongo wa 15 turaza kureba ukuntu tugendana na Roho Mutagatifu. Yesu yaravuze ati niba munkunda koko muzubaha amategeko yanjye nanjye nzasaba data zabahe undi muvugizi uzaza kubana namwe iteka. Ikintu cya mbere rero Roho Mutagatifu agenda namo natwe ni urukundo. Haleluya. Urukundo rwo mbuto ya Roho Mutagatifu ya mbere, kandi koko udakunda abatarabyawe n'Imana kuko Imana ni urukundo. Ni ukuvuga rero ngo Yesu Kristo nubwo yaganiraga n'abigishwa be mu ivanjiri yanditswe na Yohani mutwa 13 duhereye ku murongo wa 34 aravuga ngo mbahaye itegeko rishya, nimukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze. Icyo bose bazamenyeraho ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Haleluya. Muvandimwe mwiza rero, uru rukundo ni imbuto ikomeye cyane, ni imbuto ya Roho Mutagatifu. Urukundo ni imbuto ikomeye ya Roho Mutagatifu. Ubwo rero igihe dufite urukundo tuzaba turi abana ba Roho Mutagatifu. Ni nabyo rero rwa rukundo tuzafata tukaruha Yesu cyangwa Imana Data cyangwa Imana Mwana cyangwa Imana Roho Mutagatifu, hanyuma tukabona gukunda abantu nk'uko natwe twikunda. Amina. Nuko rero Yesu akavuga ati uwo roho nyirukuri isi dashobora kwakira kuko itamubona kandi ntimumenye. Kuko isi ntage kunda ukuri, isi kunda ikinyoma. Abantu b'isi bakunda ibintu by'ibinyoma, abantu mbese isi kunda ikinyoma. Ni nayo mpamvu uwo roho nyirukuri isi dashobora kumwakira, nuko isi tifite mukuri. Rikarikara ukuri ntago byakunda, mbese ukuri ni iki se? Ubwo rero roho nyirukuri uwo nguwe niwe uzatuma abantu bamenya ko koko turi aba Kristo, kuko tuzaba tugendera mu kuri. Uko kuri rero niko nakubwiraga mukanya nkubwira nti niba uri wa Kristo na nugasuhuza abantu ugaragara ko useka kandi ukenya amenyo, ya ukuri nuko kuri mu mutima wawe. Ikirota wagaragara ko ukenya amenyo ni nyuma aho kugira ngo ugaragare ko uri umuntu mwiza inyuma kandi imbere uri mu birwose, kandi abo bantu muziko bariho benshi cyane. Uwo rero naga yarabonye roho nyirukuri, kuko ukuri ni icyo ngicyo nyine wifite mu mutima. Isi rero ntishobora kumwakira. Isi ni iki? Ntabwo ari imisozi. Isi ntabwo ari ariya biriya biti cyangwa amabuye. Isi ni abantu. Isi ni abantu. Kandi nyagasani Yesu akavuga ati dore umutware w'isi aranyigabije. Umutware w'isi ni umutware w'ibyatsi, oya, w'abantu ni shitani. Ati nta bushobozi afite hari kaje agira ngo isi menye ko nkunda data. Isi ni abantu. Nyagasani Yesu akaba ashaka yuko
tumenya yuko isi yayitsinze. Noneho akatubwira ati rero isi nishobora kwakira roho nyirukuri kuko itamubona kandi ntimumenye. Mwebwe ariko muramuzi kuko abana namwe kandi akababamo. Haleluya. Muramuzi kuko niwe ubatera izo mbaraga, niwe ubatera ko kanyabugabo, niwe ubatera ibyo byishimo, niwe ubaha kunezerwa, niwe ubaha guhora musenga, niwe ubaha kudacika intege. Muramuzi rero. Haleluya. Ubu wavuga ko utazi roho mutagatifu muvandi, uramuzi kuko wamaze kumenya yuko mu bigeragezo uhura nabyo utigeze ucika intege, kandi ntiwigeze ujya kuraguza cyangwa guterekera. Ntabwo wigeze ucika intege ngo ujye mu by'isi. Urarira ariko karirira kwa Yesu, ukavuga uti Imana ndapfuye ariko ndipfiriye kwa Yesu. Aho uwo ni roho nyirukuri nyine, wa roho mutagatifu isi itamenye kuko itamugumanye, ahubwo ab'isi bo bahura n'ibigeragezo bagahita bajya gushaka ibisubizo. Twebwe rero abamumenye kuko abana natwe ntabwo twigeze tujya kumuvanga n'ibindi, twihanganye mu bigeragezo dufite, dukomera ku rugamba kugira ngo nawe akomeze ahabwe icyubahiro muri twebwe. Amina. Nguko ko rero abantu batamenyereho mutagatifu, ariko kandi uko nagendana natwe nuko nguko agenda dukomeza, nuko nguko agenda duha kwihangana, nuko nguko akomeza kuturemamo ibyiringiro, bya byiringiro bituma dukomera koko. Haleluya. Nguko ko tugendana nawe tugahora twishimye, kandi mu byukuri abantu batubona bakabona turi imbabare. Kavuga batari kuriya muntu ziko yapfushije agapfusha abana wenda bangahe simbizi, cyangwa se yagize ibyago ibi nibi byabi ndabantu bazi, ariko nabo bimubuza gusenga. Hari umuvandimwe umwe twigeze kuganira ariko umbwira ati ngewe ndasenga, abantu bakambaza ngo ariko senga iyo mana usenga ngo ikumari iki, kuko itigeze igukura ku gisuzuguriro. Ubwo rero icyo gisuzuguriro ariho ntabwo ari igisuzuguriro gikomeye, ariko kandi kiba kiriho. Icyo gishako rero shitani igihagararaho igashaka kudusebya, ariko Imana ikatubera Imana koko. Nuko nyagasani Yesu aravuga ati mwebwe ariko muramuzi kuko abana namwe kandi akababamo. Haleluya. Sinzabasiga muri mfubyi, nzagaruka mbasange. Amina. Ntabwo Yesu Kristo yadusiga turi mfubyi se gute? Umva reka nkubwire, twabaho twaba twaranapfuye tubereho muri nyagasani. Kandi iryo jambo rikatubwira ngo ntago twigeze dupfa. Muri Yesu nta rupfu, muri Yesu n'ubuzima, kandi muri Yesu nta gahinda n'umubabaro, muri Yesu n'ibyishimo n'umunezero. Haleluya. Muvandimwe wanjye nkunda, ntabwo nyagasani yigeze adusiga turi imfubyi. Oya, yaduhaye roho mutagatifu, ari we mbaraga ze zigendana natwe, zikorera muri twe, zibana natwe. Za mbaraga zituma duhora tubona icyiza n'icyiza. Haleluya. Za mbaraga ziduha kwihanganira ibigeragezo. Ehe, turazifite. Ntabwo yadusize, ntabwo yasize ataziduhaye, yaraziduhaye pe. Kandi ataziduha twari guhangayika mu isi y'umwijima y'uyu munsi. Ariko Imana yatugiriye ubuntu kuko ari Imana inyamuwe. Rero muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, komeza utekereze ku buntu Imana yakugiriye iguha roho wayo, roho mutagatifu ikamugura umunyabyaha kugira ngo akuyobore mu butungane no mu butagatifu bwose. Si ibintu bikomeye, dukwiriye kumusingiza. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, kandi ukomeza usingize Imana yaduhaye ibyiza ikaduha n'ubugingo bw'iteka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.